Muraho neza abateze amatwi Kagoma Empire, turabashimiye kandi turabakunda cyane nk'uko bisanzwe rero kuko dusanzwe tubagezaho ibiganiro bikomeye cyane byakugeza ku iterambere. Turi kumwe n'umutumirwa wacu uhoraho w'igihe cyose witwa Shaggy, kuko Shaggy muraho neza? Amakuru ki? Ni meza cyane. Ndumva rero uno munsi watuganirira ku cyerekeranye n'uko igihe watangirira ngo ukore business. Ntabwo twari duherukanye muri iyi minsi, ariko turabashuje cyane inshuti zacu z'akadasohoka abadukurikira amanywa nijoro. Ni kuri channel yacu musanzwe mumenyereye nyine, dusanzwe tugiranaho ibiganiro twafunguye kugira ngo tuganire ku rugendo rwa nyarwo rw'iterambere, rujyanye n'iterambere, aho abantu muri iyi si usanga bose barasiganwa bashaka kugera ku bukungu cyangwa se kugera ku ifaranga. Channel yacu ni Kagoma Empire, ibagezaho ibiganiro bisesenguye n'ubundi. Muba muri kumwe na Veji na Shaggy nk'uko bisanzwe, umusesenguzi akaba n'umuhanga ushobora kugira inama, ugira inama cyane ba rwiyemezamirimo batoya, ariko abato burya akenshi ni nabo baba bazavamo ba rwiyemezamirimo banini. Koze cyane. Veji, iki kintu cyo kuvuga ngo rwiyemezamirimo mutoya uzi icyo ari cyo? Oya, ntabwo nzi icyo ari cyo, ntabwo nzi niba ari mu myaka cyangwa se nimba ari ibyo afite, ahubwo aho hantu rero ahubwo ashyira agakaramu rwose. Iyo tuvuze rwiyemezamirimo mutoya, aba ari rwiyemezamirimo ukishakisha, ukiyubaka, ugihera hasi. Ariko burya kandi ntukagire ubwoba, burya ba rwiyemezamirimo ubona banini babanje kuba ba rwiyemezamirimo batoya. Njyewe nzi rwiyemezamirimo umwe ubacuruza imodoka, acuruza imodoka hano mu mujyi wa Kigali. Umujyi wa Kigali? Mu mujyi wa Kigali acuruza imodoka. Ndamuzi, turi mu kigero kimwe, dusa naho tungana, ariko ubwo nyine urumva nimba tutangana mu mafaranga, buriya nta mwana uba ufite amafaranga. Iyo umuntu yagize amafaranga ntaba akiri umwana, aba yabaye mukuru. Uwo nguwo yatangiriye ahantu hari santarari hamwe ntashaka kuvuga, yatangiye acuruza ubunyobwa, agacunga sereburasiyo isohotse, nta nubwo ari na misa, sereburasiyo isohotse agafungura ikarito, abana babona ikarito bakarira, ba nyina bakabagurira ubunyobwa. Buracya ashyiramo udushikareti, buracya ashyiramo akabiriti, buracya ahashyira agasabuni. Atangiye kuzamuka. Noneho ubwo bumaze gucya, yavuye kuri iyo santarari, noneho asa naho afunguye akaryango ko gucururizamo hafi aho ngaho. Afunguye akaryango, noneho urumva nyine utuntu twari twazamutse. Tumaze kuzamuka, buracya ava kuri iyo santere yari ariho, yimukira ku yindi santere. Noneho atangira kujya ajya kurangura aranguza amagare. Buracya uko yaranguzaga amagare ibintu birazamuka, atangira kuranguza imodoka. Atangiye kuranguza imodoka, aratangiye ku ikarito. Genza make wumve. Yaratangiye ku ikarito, se yari irimo ni ubunyobwa kari agashashi, ni igisuperi. Nta nubwo byari akadobo. Nta nubwo byari akadobo, ni igisuperi n'akayiko. Noneho birazamuka, aranguza imodoka. Amaze kuranguza imodoka, ubu ngubu ntakiranguza imodoka, yaturutse kuri iyo santere, buno ari mu mujyi wa Kigali. Ntabwo namuvuga, ni ibanga rikomeye, kuko amateka y'umuntu kuyavuga ubwe, umuntu ku mateka y'umuntu buriya agera igihe akayivugira, ariko kuvuga amateka y'umuntu atabiguhereye uburenganzira, ibyo bintu aba ari amakosa. Icyo navugaga rero ni uko nagusobanuraga icyo bita rwiyemezamirimo mutoya icyo ari cyo. Watangira none. Ubu ni rwiyemezamirimo munini. Ikiganiro dufite uyu munsi ni ikiganiro gifite insanganyamatsiko ivuga ngo igihe cya nyacyo cyo gutangira bizinesi. Nimba hari ikintu kigora, buriya abantu bose bafite bizinesi mu mutwe, abantu bose bafite ibitekerezo. Bafite ibitekerezo. Twabonye ko bizinesi mu biganiro byacu byashize, abantu bose bafite bizinesi, abantu bose bashobora kuba ba rwiyemezamirimo, ariko impamvu bataba ba rwiyemezamirimo ni uko babura iki kintu twavuze mu biganiro byashize, babura ikintu cyo kugira intego ndende, bacagaguramo intego ngufiya. Nk'uyu nakubwiraga, urumva ko yatangiriye ku gasuperi k'ubunyobwa, ariko afite intego ndende yo kuzacururiza mu mujyi wa Kigali. Buriya yarayifite buriya. Ntabwo byamugwiririye. Ntabwo yarabirebaga. Noneho uyu nguyu urumva yagiye azamuka ibyiciro.
yatangiriye mu marembo ya santarari, mu muryango wa santarari acuruza agasuperi, buracya ashyiramo akabiriti, ashyiramo ubunyobwa na shikarete, ashyiramo n'agasabune, arangije noneho afungura akaryango aho ngaho hafi aho ngaho, arangije abona ko ahantu hatakiri aheza za ntego ngufiya, arimuka ajya ahandi hantu ariko hacunganye n'aho ngaho, ariko ni mu nzira zimwe, nuko yagendaga yicuma zari ziri mu nzira zimwe uko azamuka, buracya yimukira imbere, ariho nakubwiraga yaranguzaga imodoka, ubu acuruza imodoka nini bo mu mujyi wa Kigali. Nicyo rero acuruza imodoka, aracuruje mu gisuperi, acuruza ubunyobwa twe twararebaga, mwumvishe none twe twararebaga. Noneho rero abantu benshi bajya bagorwa no gutangira bizinesi, aricyo wigeze kumbaza, urambaza ngo igishoro cya nyacyo ni kiba kingana iki? Ndakubwira ni ifaranga rimwe rikora bizinesi, ifaranga rimwe rikora bizinesi. Nzi ko icyo gihe twatashye unyuzwe, noneho biravamo, ariko noneho biraza kuvamo, nagura akabyumva, noneho biraza kuvamo, nabwo birakunda nyine, nabwo ndanyurwa, kandi natangiye kumva ko uko rwiyemezamirimo abaho, ndetse n'igihe watangirira, yuko watangira none. Igihe cyo gutangira bizinesi ntabwo bizinesi cyangwa kuba rwiyemezamirimo ntabwo ari ukuba ugize imyaka 50, 60, 40, 80, si bisaba imyaka, si bisaba imyaka rwose, upfa kuba ufite icyo bita igitekerezo. Igitekerezo nicyo bizinesi, nicyo kintu ufite, nta nicyo kirema ibyo byose, nicyo kirema ibyo byose. Iyo umaze kugira igitekerezo ushobora kugishakira icyo bita igishoro, ariko kenshi igishoro ntikijya kingana n'uko umuntu abyifuza. Reka nkubwire, bajya, nimba ari umugani simbizi, nimba ari igitekerezo, bajya bavuga ngo hari uwabajije ngo Bill Gates, ngo aramubaza ngo ubu ngubu ngo wumva wifuza iki? Ngo aravuga ngo nifuza ko ibintu byanjye byakwikuba kabiri. Kandi Bill Gates ni umukire, azi yuko afite imitungo ifatika. Bill Gates ni umukire, ndatekereza hari igihe kigeze kugera ariwe mukire wa mbere ku isi, ntabwo agerenza, ari mu ba gatatu. Ariko urumva igitekerezo, aravuga ati mbonye ibyo nkora, mbonye igishoro cyanjye kikubye kabiri, ati nibwo nabanyuzwe. Bivuze iki rero? Bivuze ngo igihe cyo gutangira cya nyacyo ntibisaba imyaka, ikindi ntibisaba ingano y'amafaranga runaka. Cya mbere bisaba kuba ufite igitekerezo, aricyo kirema bizinesi. Icyo bivuze ubwo biravuze ngo nta rwitwazo waza uvuga ngo nta rwitwazo, nta mpamvu ko nk'ucuruza imodoka ndakubwiye ngo yaranguraga hafi inusu y'ubunyobwa. Ntabyumvishe, urumva ubu nguhaye igishoro cy'inusu y'ubunyobwa, wajya mu muryango wa santarari ugakora, aho bitangiye ubu nakora, aho bigereye nakora, ariko mbere ntabwo wabyumvaga, ariko ubu ni iby'abana, ni ibiki, ubu ni wakora kubera ko utangiye kubyumva neza, ariko mbere nawe ntiwumvaga. Uzabyumva wumve ibindi bintu bikomeye. Nibutse abadukurikiye ko twabikoze atari ukwineza cyangwa kwishimisha, ni ukugira ngo natwe dutange umusanzu wubaka igihugu, turebe ko twese muri uru Rwanda tutabaho turemerewe n'ubuzima, ahubwo twabaho twishimiye ubuzima, kuko umuntu ufite intego, ubundi umuntu ufite intego ntibutinda kwira, ntibwanga gucya, ahubwo iyo bwije wumva buracya ryari, kugira ngo ushyire za ntego zawe muri gahunda. Niyo mpamvu usanga abakire bavuga ngo abakire ntibaryama cyane, ijoro ryabaye rinini cyane rwose. Aho hantu nta mukire uryama, nta mukire bwirana. Hari akantu nzakubwira, buriya leta y'ubumwe bw'abanyarwanda ifite ibintu yakosoye. Twebwe nkanjye, wowe uracyari umwana ku myaka yanjye, uzi kera mbere ya 1994 wasangaga abantu igihe cy'igicamunsi guhera saa 5 batangiye gutonda utubuye bicaraho barakina amakarita. Gukina amakarita gusa hari abantu kibona bagikina amakarita,
ibintu byarakomeye urumva abantu benshi bashatse kuba nabo nka ba rwiyemezamirimo uretse ko badafite amakuru neza badafite amakuru badafite amakuru ubwo rero bakore subscribe bajye basharinga iki kiganiro basangizanye ibiganiro buri wese abwira abantu ati jya kuri Kagoma Empire ubone inzozi zaho ziherereye ubone icyagukereje gutinda kugera ku mafaranga kugera gukora ku ifaranga nicyo rero nakubwiraga igihe cya nyacyo cyo gutangira ni igihe ugize inzozi ni igihe utekereje bizinesi utekereje gucuruza avoka utekereje gucuruza ubunyobwa utekereje gucuruza bombo utekereje kuba wazacuruza imodoka utekereje kuba wazacuruza inka utekereje kuba wakora busheri utekereje kuba wakora alimentation ariko ukabona igishoro ni gitoya by'imyaka byo nta mpamvu by'imyaka ntibijya bibaho uhita cya gitekerezo ukikibona uhita ureba mu bushobozi ufite ugahera aho ugeze aho uhagaze ukavuga uti njyewe ndimo kwipima ngasanga nifitiye amafaranga 1000 imbere n'inyuma kandi koko nkimara kugera kuri Kagoma Empire mbonye ko nazacuruza imodoka nk'abandi tangirira mu bishoboka ntabwo bivuze ngo umuntu ucuruje za imodoka kuri ubu ni uko yavukiye mu miryango runaka ese yazicuruje yabaye rwiyemezamirimo aho naho bihuriye nta hantu bihuriye Shagi buriya urakoze cyane buriya ikindi gihe igihe cyose uzajya utanga n'ubundi ugere nibuza akantu k'urugero kamwe utanga nk'uko utanze ku kintu cy'ubunyobwa uvuze kuri voka ariko ugashimangira uvuga ati nahera kuri ibyo bintu byose numva nta kintu gihenzemo kandi uteguye yuko ushobora no guhera kuri voka ukagera ahantu runaka ariko nyine nibuza nka gutyo ujye uri kigahano utangeho urugero rw'akantu runaka ushimangire nk'uko gutyo bikoze ku buryo umuntu azajya nta muntu umwe uzigera agira urwitwazo kuba yaba rwiyemezamirimo nicyo cyatumye nkwemerera kugira ngo dukore ibiganiro atari ibyo ntabwo mba narakwemereye ariko nabonye ari ngombwa ko dukora ibi biganiro bimeze gutya kugira ngo kuko tuzi ko abantu bose buriya abantu bose nubona umuntu akuvuga ngo urashaka ifaranga uko atarishaka yewe si nuko adafite irindi ryashaka irindi nk'uko twabibonye mu kiganiro cyashize n'iryashaka irindi ararifite ariko icyo yibaza aravuga ati nimba ntekereza nanjye kuba nazacururiza mu mujyi wa Kigali cyangwa nazava mu mujyi wa Kigali nkajya no kurangura i Dubai bikaza i Kigali cyangwa nkarangura i Bugande bikaza i Kigali cyangwa se nkarangura i Kigali mbizana muri quartier z'iwacu ariko uyu munsi nkaba nabasha no kujya kurangura muri quartier y'iwacu ubwo si kwisumbukuruza ntabwo ari kwisumbukuruza ntabwo ari ukwisumbukuruza inzozi iyo utangiye gusohoza inzozi zawe nimba hari business utekereza ugatangira kuyisohoza izo nzozi zirakura ariko ikibazo abantu bafite ni uko abantu bafashe inzozi zabo bakazipfukirana uzi ukuntu Bibiliya ivuga Bibiliya iravuga ngo ntawe ucanira itara kuryubakaho intonga buriya intonga ushobora kuba utazi cyane ntabwo intonga gisobanukira uracyari umwana ntabwo ari kuba ariko ntabwo ari ubwana mukuru bihagije ariko buriya intonga noneho n'abandi babyumva intonga wenda ni ibintu abayahudi bakoreshaga ariko intonga ni nk'igitebo cyangwa se imbenja ni nko kuvuga ngo nimba ufashe itara ukaryubikaho ikintu uripfukiranye bivuga ngo nimba unafite bizinesi watekereje nimba utekereza kuzacuruza imodoka cyangwa se kuzarangurira Dubai n'ahandi ariko ukavuga uti nta bushobozi mfite ukavuga uti biriya si ibyanjye uhise wubaka kuri ya tara nto yawe uhise uyubikiraho intonga niyo mpamvu rero Bibiliya ivuga ngo ntawe ucana itara ngo aryubikeho intonga cyangwa se igitebo nk'uko tubibonye niyo mpamvu nimba ufite inzozi reba uburyo izo nzozi wazishyira mu bikorwa zikomeze zake zakire n'abandi kuko twabonye umuntu watangiye acuruza ubunyobwa uyu munsi acuruza imodoka niyo mpamvu rero igihe cyiza cyo gutangira niwo murongo turiho igihe cyiza cyo gutangira ni igihe ukimara gutekereza bizinesi yawe iyo abantu mukurikirana bino biganiro byacu buri munsi uhereye ku cya mbere gusa uzabicamo hagati azacikanwa kuko ntabwo uzamenya aho twatangire n'aho twanyuze genda ubishaka ujye usacinge Kagoma Empire ubisangize n'abandi bose kugira ngo turebe ko twasiganwa tukava muri iki kintu cy'ubukene cyapfukiranye abantu ni ukuvuga ngo rero wowe ukimara kubona yuko ufite inzozi zo kuzacuruza imodoka abantu bose baba bakire bigashoboka rwose abantu bose barya 2 na 3 bigashoboka abantu bose barya umukati bigashoboka twabyumvira ntabwo ari umukati ntabwo ari uwa minisitiri oya abantu bose barya umukati n'icyayi mu gitondo
no ntawe bitabera. nta muntu bitabera Eh, urumva nzakubwira abandi bakiri bacuruza igisheke eh, ku muryango w'aho bakorera ubu ngubu eh, nzajya mbakubwira gake gake ariko ikintu bakoze itandukaniro ry'umukire n'umukene ni uko umukire akimara kubona hari inzozi abonye arose cyangwa se icyerekezo abonye cyangwa hari bizinesi abonye ntabwo